Uwiteka Nyiringabo, uri Imana nziza, uri Imana ihebuje, uri Imana itangaje, uri Imana y'amahoro, nta guhinduka. Uko wari uri ejo n'uyu munsi ni kuri ni kuzahora. Witwa Ndiho, niryo zina ryawe. Turagushima Mwami, turaguhimbaza Mwami. Iki gitondo, uyu munsi, umunsi waremye ngo tuwishimiremo, umunsi waremye ngo tunezerwemo. Haleluya! Nawe wasa nawe, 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 nawe wagereranwa nawe. Imirimo ukora irahambaye, imirimo ukora irahebuje, imirimo ukora ntabwo twabona uko tuyirondora. Mwami w'abami, ninde wasa nawe Jehova? Ninde wajyanwa nawe, Mwami w'abami? Ukwiye guhimbazwa, ukwiye gushyirwa hejuru, ukwiriye icyubahiro, ukwiriye amashimwe. Twibutse ineza yawe ku buzima bwacu, twibutse ineza yawe Mwami ku buzima bwacu, ineza watugiriye mu myaka yatambutse, ineza watugiriye mu bihe byahise. Ah, Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, nawe asa nawe, nawe wagereranwa nawe. Urihariye Mwami, urihariye Murengezi, urihariye Mutabazi, urihariye Mutangabugingo, urihariye mu byo uvuga, mu byo ukora. Muririmbyi yavuze ngo yawe ugira neza, ngo ibyo ukora biratangaje. Nari narakumvise ariko noneho ndakubonye. Haleluya, haleluya! Urabereye amashimwe, urabereye guhimbazwa. Ninde wasa n'Uwiteka Imana yacu? Ninde wajyanwa n'igitare cy'amahanga, Wera wa Isirayeli? Haleluya, haleluya! Tuributse, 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 tuributse. Ah, tuributse, tuributse, tuributse imbabazi zawe, urukundo rwawe. Tuributse Mana, tuributse ukuntu ujya utanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu, Yesu, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Ntawasa nawe, ntawagereranywa nawe, Alfa Omega, itangiriro n'iherezo. Uri Imana yacu, uri ubwisho bwacu, uri amahoro yacu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we! Haleluya, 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 haleluya! Yesu, tugarutse imbere yawe nanone, tuzanye ibitambo by'amashimwe, tuzanye ibitambo by'uko turi amahoro, imitima ikunezeza, imitima igushima, imitima ikuramya, niyo tukuzaniye. Niwakire, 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 niwakire. Oh, niwakire, niwakire. Niwakire. Ntawasa nawe, ntawasa nawe. Uburinzi bwawe ku buzima bwacu, imbabazi utugirira uko bukeye n'uko bwije. Haleluya, haleluya. Urakoze Mwami. Nagushimiraga, naguhimbazaga, navugaga imirimo yawe, kuba yuko urihariye, Mwami w'abantu, urihariye, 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 urihariye. Dukize indwara zacu zose, urihariye. Tubabarire ibyaha n'ibicumuro byacu, urihariye. Uri umunyembabazi nyinshi, ugira ibambe Mana, utinda kurakara, urihariye, urihariye, ubumana bwawe burihariye. Yo, mbese tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu? Umubisha wacu yabaye. Urihariye Mana, urihariye. Isi yose niguhimbaze, abatuye isi bose nibakuramye. Niko umwanditsi yavuze, aravuga ngo amahanga yose azikubita imbere yawe, indimi zose zature kuri Umwami, indimi zose zature kuri Umwami. Uri Umwami w'amahoro, uri Umwami Mana ugira neza, Mana ntawasa nawe, Mana urahama, Mana urakomeye, Mana wuzuye urukundo, uri mwiza, uri mwiza. Haleluya, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza kubw'umunsi waturemeye ngo tunezererwemo, uri mwiza kubw'ukuntu uturinda, uri mwiza kubw'ukuntu ubana natwe, uri mwiza. Ndaguhimbaza Mucunguzi, ndaguhimbaza Murengezi, kubw'imbabazi wangiriye, warangiza ukanyoza ibyaha byose, ibicumuro byose mu maraso wavuye Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ntawasa nawe, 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 ntawagereranywa nawe, ntawagereranywa nawe Mwami. Haleluya, haleluya. Iki gitondo nje kukuramya, uyu munsi nje kukuramya, ndashyira hejuru izina ryawe, Yesu wanjye, Yesu wanjye, Yesu wanjye. Neza yawe ntirondoreka, neza yawe ntirondoreka, neza yawe ntirondoreka, neza yawe ntirondoreka, neza yawe ntigira akagero, neza yawe ihoraho ibihe byose. Oh haleluya, oh haleluya. Hey, la shataya orele banda ya shakata lesto pelemo zandaya mone kutaya boa lele shaya melifo takitaya ngoya zone belemo lima shataya kotelemo zelewaya dostans gre oriya baba shakataya bo. Olestekitayabo leleshikayabo olestayabiliko telemosheibonikuta lalamana yasekalashayako lasheketekeyabo loloboshayabo lelekita lesanse lelekoa zelebofa zetikayago limondelesheketa lamayakoasha lilisto pelefo etai bilikuaya zelefo etai bilifo zelotikitayamo lasheyamone lelestopekita helesopeketai zelefo etai bilifo tai bilikuaya stans belo etai zelekoa owe stegitaya peleshai bilifo tai zelekoa tosta oleleshaya kota ai zelefo etai lestai bilikuaya olesheketaya. Oh, dukize indwara zacu zose, wowe utugirira ibambe, wowe udukuraho ubusembwa, wowe udukuraho ibicumuro, wowe utwezaho ibyaha, wowe utugirira ibambe kandi ukatugaruza ubugwaneza igihe twakiraniwe, igihe twagize intege nke, igihe twaguye mu moshya. Oh haleluya, ni wowe duhimbaza kubw'umurava wawe n'imbabazi zawe bitarondoreka. Haleluya, Yesu uri mwiza, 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 Yesu uri mwiza. Yesu uri mwiza. Yesu uri mwiza, Yesu uri mwiza, Yesu uri mwiza, haleluya, Yesu uri mwiza, ah, Yesu uri mwiza, Yesu nawe asa nawe, Yesu urahambaye, Yesu urahambaye, ni wowe turamya, ni wowe duhimbaza, ni wowe dushyira hejuru, haleluya. Reka abatuye isi bose baguhimbaze, reka abatuye isi bose bakuramye, reka abatuye isi bose bagushyire hejuru, reka abatuye isi bose bakubahe. Haleluya, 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 haleluya. Yo, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, losteketa. Haleluya, la shetaya bona. Lelelele boshiketo, leleminda ya zulewao, tekitaya bona ya shika. Zelemo fire zantai kinimo. Zelefo tai minikuaya. Lestai minikoste kilemo. La shata ya bona. Lelelebesha ya bona, tikata ya mokusta. Lestaya bona ya mashakata. Zelefo taya bona la mashakata ya. Lilimo washe ya zelefo taimini kuta ya moa. Lestika ya bona. Elisha ya zelefo. Elestaya bona lele shakata. Listimini fo elai. Zelemo ya mashaya bona. Zelimini fo eta. Teyamonele shaya kuta. Lestika ya mini fo ezai. Reshaya sopetaya merefo leremini yashaya koste gilemoa rashaya koste eleshika pembo la shakayabo zelefa etaye berifo shekita edaye mirikuaya rashaya munda yakowe zelefo resika etaye mirikuaya. Wowe urwaye, wakire gukira. Wowe wari uruhijwe n'umubiri, wakire gukira. Wowe wari uguye, wakire kubyuka. Wowe wari waratentebukiwe, ntiwakire imbaraga. Wowe warasubiye inyuma, ntiwakire kugaruka ku birenge by'Umukiza. Resito pelefo rashayamoa tekitaya ngoya zenefo leleshika moa yastekitaya lelelestika. Wari uruhijwe n'amadeni, ntiwakire kwishyurirwa imyenda yose. Yesu yarishyuye, Yesu yarishyuye. Ubwoba ntibushire, ubwoba ntibushire. Yavuye mu gituro, Umwami ntakiri mu gituro. Akira kwishyurirwa amadeni. Lelestika yamo na shekuta ya mirifo ezayi minikuaya tekitaya mondele mashakatayamo olestika ya minifuaya elai ezo etayi minifo ezini minikuwa etaya mondala washaka tekita ya ngoyama. Haleluya! Zelelestayamo toketaya minifo elitaya zolefo etayi ozayi minikuaya. Wowe wari usohowe mu nzu, wowe wari usohowe kutagira agaciro, akira agaciro, akira ihumure. Umwami wawe aracyariho, niwe gakiza kawe, niwe mbaraga zawe, niwe mahoro yawe, niwe byiringiro byawe. Kandi bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni. Ni umutabazi wawe, kandi umutabazi wa bugufi. Aravugana nawe ko azakujya imbere, ahataringaniye aharinganize, ndetse n'ibihindizo by'ibyuma azabikatamo kabiri. Resita edayimirifo uzagenda ugwiza imbaraga, kandi ntuzongera kurira ukundi, kuko uhagarikiwe n'ingwe avoma. Akira ihumure, akira ihumure. Byaba bikuruhije, byaba bikugoye, aje kubishyira resitawo pelevo elesitayi minikuwaya rashekatayamon elestikaya minifo ezopayi minikuta leshaya ezonara minifo tekitaya ngoya zenekuwaya restikayamo. Ndavugana n'abanyeshuri, abanyeshuri bo muri kaminuza. Mwe kwiheba, mwe kwiheba, mwe kwiheba. Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza. Mubwire ushize amanga, Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza. Resitayamoni, Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza. Mu gihe cyashyizweho, mu gihe gikwiriye, azabagarukaho, kandi izuba ryo gukiranuka rigiye kubarasira. Haleluya! Oya, ntabwo uzasuspendinga. Oya, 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 ntabwo bizahagarara. Ntabwo uri umurizo, uri umutwe. Uzakomeza amashuri yawe uyarangize. Lelesitaya monefo katitaya monefo taya minifo zenefo tikitaya ngoya. Kandi we guhangayikishwa n'ibya buruse, we guhangayikishwa n'ibyo bikugoye n'amasomo yagufata. Oya, Umwami ni mwiza, mwiringire kandi ujye ugendana nawe. Azagutsindira, azakuneshereza, azakurengera, azabana nawe, azanye ubwenge. bwo kuguha kugira ngo ugire itandukaniro. Mana ishimwe. Lelestayamone fote tayimini kutayamonda yashaka senefo etayi lelemonda yaseka. Ndifuza gusengana nawe, ndifuza gusengana nawe iri sengesho. Wowe unyumva, wowe unyumva, unkurikirana, ndashaka ngo uvuge ngo: "Mwami Imana, uri mwiza kandi ubereye mwiza bagutegereza bose. Namenye yuko nawe akwiringiye uzakorwa n'isoni." Mubwire ngo: "Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe." Mubwire ngo: "Inkoni yawe n'ishimbo byawe birampumuriza." Ongera uvuge ngo: "Kugira neza kwawe n'imbabazi bizanyomaho iteka, kandi nanjye nzaba mu nzu yawe iteka ryose, nzaba mu nzu yawe iminsi yose." Nagusuka amavuta ku mutwe lesitope levo etayi biri kuwaya, igikombe cyawe n'igisesekare. Nategura ameza mu maso y'abanzi bawe. Ahari abanzi bawe baba ibyo bikugose, ahari abanzi bawe n'ibyo bikugoye, ahari abanzi bawe n'ibyo bikuruhije, ahari abanzi bawe n'ibyo bikuri inyuma, bigukurura, bishaka kugusubiza mu byahise. Kandi Bibiliya imbwiye ngo ibya kera ntibikibukwa ukundi, kuko uri icyaremwe gishya, kuko uri icyaremwe gishya muri Kristo Yesu. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ishirwe hejuru. Haleluya! Imana ikiza abarwayi, Imana ikiza abarushyi, Imana irengera abarengana, Imana itabare abo gutabarwa. Bantu bamaze igihe kinini bayinginga, abantu bamaze igihe kinini bayitakambira, abantu bamaze igihe kirekire bayibwira haya, ntibakire ibisubizo byabo, ntibakire gutabarwa guturutse ahera, ntibakire gutabarwa guturutse mu ijuru. Imana ni nziza, Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza. Umwami ni mwiza, Umwami ni mwiza. Yewe Kirisito we, turaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi watugiriye, warangiza ukatwoza ibyaha twakoze mu maraso wavuye. Turagushima, turagushima, turagushima. Nta mitima ikiducira urubanza, watubabariye kandi utwishyura ya myenda yose. Haleluya, haleluya, haleluya! Niko umuririmbyi yaririmbye avuga ngo: "Singira icyiza mbona, nibesherejweho n'ubuntu bwawe gusa, nezwa n'amaraso yawe." Araje avuga ngo: "Nasaga nk'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi niwe unkomeza." Alesitayamo nayashekatayamo. Bantu bakire ihumure, bantu bakire gukomezwa, bakire gukomezwa n'Umwami Imana, bantu bakire gukomezwa n'Umwami Imana. Haleluya! Bantu ntibakire gukomezwa n'Umwami Imana. Mana ishimwe, Mana ishimwe, Mana ishimwe, Mana ishimwe. Bantu ntibakire gukomezwa n'Umwami Imana. Abanyarwanda ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, Abarundi ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, Abakongomani ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, Abagande ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, Abanyatanzaniya ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, Abanyafurika ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, abatuye muri Aziya ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, abari muri Amerika ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Les stoppeurs for time in choir sans gré. Abari muri Osiyaniya bakeneye gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Abantu batuye ku mugabane w'i Burayi ntibakeneye gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Abantu batuye ku mugabane wa Aziya bakeneye gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Abantu bari mu birwa bya Komore, abantu bari mu birwa bya Seychelles, ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Yewe Kirisito imbaraga. Abantu batuye mu misozi ya kure, ntibakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Bakire, nibakire, nibakire, nibakire. Isi yose ntiyakire gukomezwa n'imbaraga z'Imana. Ubwo hari impuha z'intambara ndetse n'intambara ubwazo, ubwo hari indwara z'ibyorezo, ubwo hari imitingito hirya no hino, abantu bahungabanye, imitima y'abantu irahungabanye, ariko ntibacire gukomezwa n'imbaraga z'Imana, imbaraga ziva ahera hahera, imbaraga zituruka mu ijuru ku Mana Data. Mana ishimwe, Mana ihimbazwe, Mana ishyirwe hejuru, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Abantu bari bamenyekanye, abantu bakuruye mu byabo, abantu babuze hirya no hino, abatawe, abajugunywe, abadafite kirengera, abadafite kivurira, ababitaho. Umwami ni mwiza, for sure. Umwami ni mwiza. Our God is good, our God is marvelous, our God is so beautiful, our God is good. Mwami wacu ateze ibiganza, Mwami wacu ateze amaboko, yifuza kwakira wowe urushye, yifuza kwakira wowe uremerewe, yifuza kwakira wowe ubuze uko ugira, yifuza kwakira wowe ubabaye. Aravuga ngo: "Yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze musange ndabaruhura, kuko ndi umugwaneza noroheje mu mutima." Niwe wenyine, Yesu niwe wenyine uvura, womora imvune zo mu mutima, ukiza imvune zo mu mitima, akomora ibikomere byo mu mitima. Haleluya! Ibikomere by'ibyaha bya kera, yomora uruguma rw'igihe kirekire, arwomoza amaraso ye, arwomboza amavuta ya elayo, arwomboza amaraso yamennye ku musaraba y'igiciro cyinshi. Aravuze ngo: "Ngwino wowe urushye, wowe uremerewe, wowe uri kure, wowe uri hafi, wowe mugabo, wowe mugore, wowe wari unaniwe, wowe wumva urushye mu mutima, wumva uremerewe n'ibyaha, ibyaha byinshi, ibyaha by'uburyo bwose, ibyaha by'ubusinzi, ibyaha by'ubusambanyi, ibyaha biremereye cyane, ibyaha by'ubugome bitari bimwe. Ngwino kwa Yesu, ngwino kwa Yesu, ngwino kwa Yesu, ngwino ku birenge by'Umukiza. Ngwino arakugirira ibambe, ngwino arakugirira imbabazi, ngwino arakwakira. Ntutinye, ntiwihebe, ntutinye, ntugire ubwoba. Bwira Yesu ibikurushya, bwira Yesu ibikugora, bwira Yesu ibikunaniza, bwira Yesu ibigutsikamiye, bwira Yesu bya bindi abana b'abantu batazi, bya bindi abana b'abantu batamenya. Bamubwire byose, mubwire ushize amanga. Arakumva, arakumva, yiteguye kukwakira, yiteguye kukugirira ibambe. Hoya ntarambirwa kumva, hoya ntarambirwa kukwakira, hoya ntarambirwa kukwitaho. Yesu ni mwiza, abereye mwiza bamutegereza bose. Nawe ngwino, nawe ngwino, nawe ngwino, nawe ngwino. Niba unyumva, nyemera usubiranemo nanjye iri sengesho. Mubwire ngo: "Mwami Yesu, ndaje ku birenge byawe. Mukiza, ndabizi yuko nacumuye, ndabizi yuko nakubabaje, ndabizi yuko nakoze ibyaha byinshi by'uburyo bwose, kandi rwose ndarushye, ndaremerewe." Mubwire ngo: "Ndaje." Subiramo aya magambo, mubwire ngo: "Ndaje, nkeneye kumva ijwi ryawe, nkeneye kwakirwa nk'umwana mu rugo, nkava mu byaha, ukaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, ibya kera bigashira, nkinjira mu buzima bushya. Kandi ndizeye rwose ko wapfuye ukazuka, uba uri iburyo bw'Imana Data, uri umwami, uri umucunguzi w'ubugingo bwanjye. Uhereye uyu munsi ndakwakiriye mu mutima wanjye, uyobore ubuzima bwanjye, uyobore ubuzima bwanjye, unyiyoborere, unyiharire wese. Kandi mbyatuje akanwa kanjye, mbyijeje umutima wanjye ko wapfuye ukazuka. Nakiriye agakiza kawe, nakiriye kubohoka, nakiriye ubuzima buturuka ku Mana." Ubugingo bwanjye bushyize mu maboko yawe ngo ndindwe nawe uhereye none ukageza iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Mana, mu izina rya Yesu, dusengeye mwene data wakiriye agakiza, dusengeye mwene data wifuje kukwakira ngo mukomeze, umugirire neza, ubane nawe muri urugendo rushatangiye, kandi ujye umukomeza. Kirisito mwiza, ibya kera birashize, yinjiye mu buzima bushya, kandi uru rugendo atangiye, dusenze kugira ngo Mwami akomejwe n'imbaraga zawe, abane nawe ibihe byose. Mwuka wawe Wera ajya abana nawe, Mwuka Wera ajya amuhishurira iby'ubwiru bw'Imana. Mwe gukunda agakiza kawe, mwe gukunda umurimo wawe, mwe gukunda bene data, mwe gukunda abifuje kandi bagategereza kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kirisito. Uwiteka, ubane nawe kandi ushigike muri byose, mwomore inguma z'ibyaha, mugirire neza Mwami, mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Urakoze, urakarama kuko uri mwiza Mwami, turagushimiye. Haleluya, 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 haleluya. Tugiye kureba ijambo ry'umunsi, tugiye gusoma n'ijambo dusanga mu gitabo cya Yobu kugira ngo naryo tube turifite kandi riraza kudufasha. Umugabo witwa Yobu, Imana yahamirije, Imana ikamutangaho urugero rwiza, Imana ikamwirata kubera yuko yari umugabo w'intwari kandi ugira kwitandukanya, ugira umwihariko wo kubana n'Imana. Yari umugabo Imana yakundaga cyane, ariko yemera gutanga ubuzima bwe, yemera gutanga ubugingo bwe, yemera gutanga ibyo yari afite byose ngo arebe yuko irebe yuko atayivaho. Ariko Yobu ntiyigeze yihakana Imana. Yobu ntiyigeze yihakana Imana. Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana nubwo ibigeragezo byari bimugose. Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana nubwo inshuti zari zimaze kumushiraho. Yobu ntiyigeze yihakana Imana n'ubwo abana be bari bamaze gupfa. Yobu ntiyigeze yihakana Imana n'ubwo imikumbi ye yari imaze gutsikira. Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana n'ubwo umugore we yabimusabaga, ndetse nawe akamuvaho. Ntabwo Yobu yigeze yihakana Imana, ntabwo yigeze yihakana Imana. Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana. Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana. Yobu yakomeje umutima, Yobu akomeza kunama k'Uwiteka, agira guhamya, aravuga ngo: "Ibi byose, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, ndetse nzasubira mu nda y'isi nambaye ubusa. Ntacyo nayizanye muri, aricyo nzayikuramo." Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana. Uko niko natwe dukwiye gukomera mu bihe bibi, mu bihe bikomeye, mu bihe bitugoye, mu bihe bikakaye, mu bihe by'uburwayi, mu bihe byo kujugunywa, mu bihe byo gutabwa, mu bihe byo kutumvwa, mu bihe by'ubushomeri, mu bihe. Haleluya! Kadusome ijambo ry'Imana usanga mu gitabo cya Yobu. Ni igitabo cyo mu Isezerano rya Kera. Reka dusome igice cyaho cya 31, umurongo wa mbere. Haravuze ngo: "Nasezeranye n'amaso yanjye, none se nabasha nte kwifuza umukobwa? Icyo Imana itanga kivuye mu ijuru ni iki? Kandi Ishobora byose itanga murage ki uva hejuru mu ijuru? Mbese kurimbuka si ko kugenerwa umunyabyaha, ibyago bigategekerwa inkozi z'ibibi? Imana nitegereza inzira zanjye, ikabara intambwe zanjye zose. Niba naragendeye mu binyoma, ikirenge cyanjye kikirukira kuriganya, hengamimirwe ku minzani ireshya, kugira ngo Imana imenye gutungana kwanjye. Niba intambwe zanjye zarateshutse inzira, umutima wanjye ukayobezwa n'ibyo amaso yanjye areba, kandi niba inenge yarometse ku biganza byanjye, ndakabiba hasarura undi. Ni ukuri imyaka yo mu murima wanjye irakarandurwa. Niba umutima wanjye warashutswe n'umugore, nkubikira umuryango w'umuturanyi wanjye, umugore wanjye aragasera undi, kandi ashakwe n'abandi. Kuko icyo cyaha ari kibi gikabije, ni ukuri ni ikizira cyo guhanwa n'abacamanza, kuko cyamera nk'umuriro ukongora ukageza ku kurimbuka, kandi cyarandura ibyo nungutse byose." 13: "Niba narahinyuye urubanza rw'umugaragu wanjye cyangwa urw'umuja wanjye igihe bamburanyaga, none se ubwo Imana ihagurutse nabigenza nte? Mbese yangenderera nayibwira iki cyoye? Iyandemye mu nda ya mama siyo yamuremye?" 15: "Cyoye iyandemye mu nda ya mama siyo yandemye? Iyaturemye mu nda za ba mama si imwe?" 16: "Hari ubwo nimye." abakene ibyo bifuza, cyangwa se ngahebya amaso y'umupfakazi, cyangwa mwiharira ibyo kurya byanjye, imfubyi ntibiboneho. 18 Ahubwo uhereye mu busore bwanjye yankuriye iruhande, ni nka se. Iyo ni imfubyi n'umupfakazi namuhagurukiye nkiva mu nda ya mama. Niba hari uwo nabonye wishwe no kubura umwambaro, cyangwa indushyi ibuze icyo kwiyorosa, niba uruhekenyero rwe rutamaye umugisha, kandi nasusurutswe n'ubwoya bw'intama zanjye, niba narabanguriye imfubyi ukuboko, kuko mfite umfasha ku irembo, noneho urutugu rwanjye ruragatandukana n'umubiri, n'ukuboko kwanjye kuvunike gutane n'igufa, kuko ibyago biva ku Mana byanteraga ubwoba, simbone uko mbasha kwihanganira gukomera kwayo. Nkabwira iyi zahabu nziza ni wowe nishingikirijeho. Niba narishimishijwe n'uko ubutunzi bwanjye ari bwinshi, ukuboko kwanjye kukaronka byinshi, niba naritegereje izuba igihe kiva, cyangwa ukwezi kugenda kurabagirana, nkabiramya, kandi umutima wanjye ugashukashukwa ni rwihishwa, n'ikiganza cyanjye nkakinyweraho isubyo, ibyo nabyo byambera ibibi, biragahanwa n'abacamanza, kuko ari uguhemukira Imana iri hejuru. Umurongo wa 29 akavuga ngo: "Hari ubwo nishimiye kurimbuka kunyanga, cyangwa nkishyirishwa hejuru nuko ibyago bimugezeho. Ahubwo sinakundiye akanwa kanjye gucumura ngo mwifurize gupfa muvumye. Hari ubwo ab'iwanjye bahamije bati: 'Hari umuntu wabona n'umwe wavuga yuko adahagira mu rugo rwe, nta mushyitsi naraje hanze? Ahubwo umugenzi wese naramwungururiraga. Hari ubwo natwikiriye ibicumuro byanjye nka Adamu, ngahisha ibyaha byanjye mu gituza bitewe no gutinya iteraniro rinini, yego, ngaterwa ubwoba no kuganwa n'indi miryango, bituma nceceka sinsohoke." 35 Iyaba hari unyumvise! Dore ngiki icyitegererezo cyanjye. Ishobora byose ninsubize, nanjye mbone ibirego. Byanditswe n'umwanzi wanjye, ni koko nabiheka ku rutugu, nabyitamirizaho nk'ikamba, nkamumenyesha umubare w'intambwe zanjye, nkamwegera nk'igikomangoma. Niba imisozi yanjye ihururiye kundega, n'amayogi yo muri yo akaririra hamwe, niba narariye umwero wayo nta feza ntanze, cyangwa niba naratumye bene yo baheba ubugingo bwabo, noneho ibisura birakamera ah'ingano, n'urukungu rumere ahasayiri. Iyo niyo ndunduro y'amagambo ya Yobu. Yobu ntiyaretse Imana yewe, Yobu ntiyaretse Imana ye, Yobu ntiyaretse Imana ye, Yobu ntiyaretse Imana ye. Yewe Yesu Kirisito, turagushima Mwami n'amagambo meza, kubwo kwisobanura, kubw'amaganya ya Yobu, yibaza ibyamugwiririye, yibaza ibyamubayeho, yibaza ko ntacyo yatari yarakoze, yagerageje mu buryo bwose yarashoboye, ariko akabona ibyago biramuzuye. Yobu, icyitegererezo cyacu cyo muri ubu buzima, kugira ngo turusheho kubana n'Umukiza ari we Yesu, tudafite umugayo. Ndagushimiye wowe wabanye natwe, ndagushimiye kubw'uyu mwanya. Reka tujye duhurira kuri YouTube channel Ijambo Nyaryo, kandi turizeye yuko uzakomeza guhabwa umugisha kubw'ibikorwa tugutegurira, ku bwa porogaramu zacu zose, yaba iz'amasengesho ya mu gitondo, yaba ndetse n'ijambo rishobora guhindura ubuzima, ijambo ry'Imana se n'ibindi. Imana iguhe umugisha muri ubu buryo dukoramo, usanga hari ubwa audio, ariko tukabya-uploadinga kuri YouTube channel yacu. Nabyo ni byiza, ujye ubyumva kandi bigufashe. Umwami ni mwiza. Iryo jambo twagarutseho, mubwire byose ushira amanga, we gutinya, kandi mubwire byose kuko ari umwami wawe kandi yitaye kuri wowe. Izina ry'Imana yacu ririhimbazwe mu izina rya Yesu Kirisito, amen.